Izi moteri igira ibice urabona ni ibice bitatu ariko igira igice cyo hasi kijyanye n'igice cya moteri cyo hasi n'iki cy'umukara. Cyo ngicyo cy'ama amavuta. Iyi ngiyi niyo bita cylinder. Iyi ni kirase, iyi niyo moteri yo hasi. Ni ibice bitatu. Ariko ugomba kunyuramo nawe. Nyitsa Amg-The ntago ndi maginamu zo nyina zose nge mpora n'ikaramu nturuki Rusizi naje nje kubakoramo akazi nazanye slang nyita canga irangi kora akazi bakora swap bazana iyo bita canganya itariki ebyiri zana iyo bita inkoni nabo bayikoramo swap bazana iyo bita Amg-The bazi n'ubundi ari gukora tu bo ibikorwa barabona ko nejo bundi bushize hari boro nasohoye bazayibonaho kuri Amg-The Rwanda umuntu abari kwihiringa nyine ashaka amafaranga ari gushaka amafaranga ngo ese urihe mukunzi ko hondi nge ngutekereza gukunda buri munsi nubwo wigira nk'utanzi fanya kazi. Yes, of course, your boy Benofio kapitanye n'ubwite kuko bisanzwe ngira ngo murabibona turi ahantu bita mu gakinjiro ka Gisozi ariko ingini Vibes TV hahandi tubagezaho amakuru y'ibyamamare bitandukanye ariko today tugiye kubazana indi content nshyashya yo bita fanya kazi. Ni handi dusanga umuhanzi cyangwa se undi muntu wese ufite ibintu akora tukagenda tukamusura tukamubaza ese bimeze bite tukamukubita mapya. Uyu munsi rero hano mu gakinjiro ka Gisozi twasanze umuntu bita Amg-The. Amg-The ngira ngo muramuzi afitanye indirimbo nyinshi cyane n'abasitari batandukanye harimo Amg-The harimo n'abandi benshi cyane ngira ngo wenda araza kuza kubibwira. Rero ahangaha akora na mwigaraje rya moto reka tuba tumwegere tumubaze ese bimeze bite ko tunamusanze mu kazi ngira ngo ikiganiro ni fanya kazi. Ahangaha tuba tubereka imirimo itandukanye y'abantu. Amg-The bimeze bite badimo? Fresh ni fresh. Tugusanze no mu kazi. Ese ko twe twarakubuze ubundi bimeze bite? Mani nge ndahari. Rwose mwamburiye ku kibuga nyirimo fresh. Ndagira ngo utangire wibwira abakurikiye Vibes TV kugira ngo ubabwire nyine ni umuntu ki Amg-The cyangwa se wivuge nk'umuhanzi. Okay, ngewe nyitsa Amg-The ntago ndi maginamu zo nyina zose nge mpora n'ikaramu nturuki Rusizi naje nje kubakoramo akazi nazanye slang nyita canga irangi kora akazi bakora swap bazana iyo bita canganya itariki ebyiri zana iyo bita inkoni nabo bayikoramo swap bazana iyo bita penkoni. Ukuvuga ngo uretse ahantu gato tubagume uvanga indirimbo bita inkoni yose ku itariki ebyiri ku itariki ebyiri ariko hagatanga ndabizi ko ufitanye indirimbo na Amg-The nshyashya abanzu bakubitire kuri ya mirongo yawe ufitanye na Amg-The ubu then tubone kuganira. Yanjye na Amg-The okay iravuga ngo vasi ya mbere ndavuga ati abantu mu buyobe harimo ubutekamitwe stress zaratwishe ubu benshi barimanika bakaburira amagara ni gute itaturabura byemere cyangwa byange badufata nk'amatente sinemera ibyo nazi nge mbifata nk'ubufu na padiri yavuze ko ari amayobera amatagatifu ushingira kuki aka kanya uri kubyemeza iramutse iriho ntabwo yabituraburiza. Iyo ni mwavugaga none se ubwo nyine ntabwo wumva vasi bivuge neza ko ari Imana mwavuga ko ngo ntabwo ibaho ase koko ntabwo Imana ibaho. Imana ibaho bro, Imana ibaho. Amagambo ntabwo ari hano muvuga ngo ni injuga z'abazungu. Yera ndirimbo ndayizi nuze kuza gufira abantu hano. Hano muvuga ngo Imana ngo ntabwo ibaho ngo ni injuga z'abazungu. Ese biriya bintu biririmbye nka Amg-The bumva koko ibyo bintu buri seriye cyane byandi by'abahanzi nyine kumwe muhanga ibintu ukavuga ati tubishyire hanze. None se wowe ko wumva indirimbo uko gukora indirimbo ubundi bivuze iki? Umuntu arakomentinga ku kintu kugira ngo abantu babone uko burese akuramo amagambo ye wowe ukuramo yawe natara yawe yihore. Niko nakubwira kuko Amg-The aririmba ko avuga ko Imana ibaho nayo nkarimba ko itabaho. None ibyo tuzakuzamo nyuma ko ikiganiro ni fanya kazi reka tuba dusobanura uburyo ukoramo moto ubundi deni tube twavananga tube ahantu hameze neza dusobanure ku bijyanye n'umuziki wawe dusobanure n'ibi bya moteri ese ubundi waje mu bintu bya moto gute ibintu bya moto wabyongoje gute kugira ngo bizemo? Ibintu bya moto urebye nako kazi nkora kuva na kera nubwo nakoraga music ariko niko kazi nakoraga n'ubundi ni kwa kuno uvuga ati nyine nshaka amafaranga n'ubundi amaze amafaranga umuziki ni amafaranga umuziki ni amafaranga n'ubundi niko kazi nakoraga mu bintu bisanzwe urumva niyo mpamvu nazaga rimwe na rimwe mukambura mukongera mukambona ariko aha niho mba ndi nyine umeze nk'umuntu waburiyemo hano webereye mu igaraje. None igaraje ni ryawe cyangwa ukora aba boss? Oyankorera aba boss bisanzwe tu. Ukora aba boss ukora iki se? Kuri moto ngiye mfiteho nose abantu bakora amaferi ari gihe umuntu yikora wenda moteri anige wasanga niyo imyangazi. Yeni koreye ibintu bijyanye na moteri nyine tu. Koreye ibintu bijyanye na moteri. Nuvuga ngo mbese ubu ngubu moto ushobora kwihambura warangiza ukongera ukayiteranya ibintu bikamera neza.
cyane rwose n'ababikeneye byo batubwira tukabigisha kuko twigisha n'abanyeshuri benshi muri aka kazi kugira umuntu ejo akabasha kumenya gukora ibintu by'amamoteri ibintu nk'ibyo ngibyo. None nagira ngo rero dusobanure gato uburyo ushobora gukoramo moto kugira ngo tuyivireho rimwe sibyo mu magambo makeya kuko wenda dusanze namajije kwiteranya ntago wenda dusanze iri hasi utubwira ati kino kintu bakita gutya ariko wenda ushobora kuza ukatubwira ati wenda procedure zo guhambura moto no kuba wayiteranya ni izi ngizi then tugashaka uburyo twaganira ku ruhande. Nyine nabasobanurira cyane ko heretse cameraman ageze hano akareba zebra nari bara yarigira hino nigira hino ubundi ujye ubabwira ati dore kiba kita gutya urumva ubu tujye kuganira ku by'umuziki wawe ntari botangira tubwira nyine kuko parti se zigaragara se urabona izi moteri igira ibice urabona ni ibice bitatu sibyo ariko urabona ko gutya irafunze ariko igira igice cyo hasi kijyanye n'igice cya moteri cyo hasi n'iki cy'umukara cyo ngicyo cy'ama amavuta iyi ngiyi niyo bita cylinder ni kirase iyi niyo moteri yo hasi ni ibice bitatu ariko umumaro wazo tu umumaro w'iki by'ibyo bice iki ngiki nicyo kijyamo piston icyo kijyamo sipape hano hasi niyo ijyamo icyo bita verbrike urumva ni ibice rero kugira ngo bibirafatanya kugira ngo moto ibashe kuba yakata byikaraga nyine bitanga ingufu za moto keretse wenda ibyo tuzabyigisha ubutaha abantu bashatse kubyiga byasaba ko byaba bihambuye ngo byaba ari fresh umuntu akajya amenya nuko biba bimeze. Yes none ubwo bifata nk'igihe kingana cyo kugira ngo ube wayikora irangire urebye iyi ngiyi biterwa na experience umuntu aba afite nkanjye buriya nshobora kuyihambura isaha imwe ebyiri mba nyirangije bitewe n'ibyo nayikoragamo ukabura yambitse diri zikaba zirarangiye cyane rwose. No kuvuga kano kazi niko usanzwe ukora mu buzima busanzwe kuva na kera cyane rwose igihe mwamburaga mumbona ni kano kazi mba ndi gukora. Yes none ubwo twabona akanya kuganira nawe gute ko dushaka kuganira birambuye ukatubwira buri kimwe wera tugusanze mu kazi ariko n'ubundi show n'ubundi ni yayindi ni gute nyine twavugana cyangwa se uracyari mu kazi cyangwa turategereza? Oya akazi kari karangiye urebye naribi ngewe twaganira nta kibazo reka nze ngasoze neza nze tuganire nta kibazo. Yes reka ngira abakurikiye Vibes TV kugira ngo tugere ku ruhande tubashe kuba twagana na Amg-The ngira ngo ikiganiro cya kindi. Yes ngira ngo wenda abakurikiye Vibes TV nkuko nabababwiye twasuye umusore bita Amg-The rero tumusura mu kazi ikiganiro ni cya kindi nifanya kazi urumva ushobora gukora akazi Amg-The kuko kaba kangana kose ukiteza imbere ugateza imbere n'ibintu ukora cyane. So rero umuntu wese ufite ahantu huriye na showbiz ko ngiye buriya cyane cyane nibanda kuri showbiz bivuze ko nawe tutabaganiriza ariko ngiye nibanda kuki kuri showbiz. Umuntu wese ufite ahantu huriye na showbiz natwandike ajye muri comment cyangwa ajye kuri Instagram atwandikira avuga ati muzaze nanjye munsure mumbaze ukuntu amabya bemeze ku mihanda sibyo. Iki kiganiro rero ni ikiganiro cyo kugira ngo dufatanye na showbiz twende iki twakora kugira naho umuntu uvuga abantu bafata umuziki bakagira ngo umuziki kuwujyamo n'ubugegera cyangwa se babuze ibindi bintu ukora bakagira ngo babuze ikintu cyo ariko none iki kiganiro no kugira ngo abantu bose bumve yuko umuziki ari akazi nk'akandi gusa gasaba ibishoro kujya kubijyana n'iki umusaruro. Niyo mpamvu nawe waravuze uti njyewe nturuki Rusizi cyane rwose bakaba membe hari ukavuga tugiye kwigira i Kigali ariko ninyabona nibuke ngo ufite na yatara y'umuziki ngomba kuyikuza cyane. Rero nibyo nababwiraga twe tuvuye ara mu igaraje tubona wenda urusaku dushobora kuza kumva sound itameze neza tuvuga reka tujye ku ruhande ariko ngira ngo no muri garage barareba n'ubundi inyuma yacu mvuga ati twaza tukaganira no tukumva ese Amg-The ni muntu ki uratwanahera ngaho Amg-The ni muntu ki. Amg-The ubu tuvugana Amg-The urabizi abantu benshi barabizi bambonaga ku itangazamakuru cyangwa mu muziki cyangwa mu ku mafilime barabizi zimwe za baroki na za basanga n'aba junior bose hari abantu rero w'amarebo barabizi twarakoze nyine barabizi kandi imbaraga twari dufite barazizi ukuntu twari tumeze baza bavuga ati respect uri ubu ngubu usanga ari abana bicanganyikisha ugasanga bamaze kumva ko basigaye bakina ku radio ako kanya bakumva ko byarangiye bakagira ngo wenda weho ntabwo uri gukora cyangwa bakagira ngo twebwe ikibazo cyarabayeho ni kimwe suko tuba twarabuze uko turi dukora suko dufite tara barabizi uko nizisa muri kibuga hari abarimo bazi ko bazi abandi bantu bafite tara ariko kumenyeka no sasa banemera yuko bavuga ati man Amg-The ngiye imirongo andika ndayemera kandi ari umuntu w'umuhitinzi nyine ariko sasa twebwe tukagira cya kibazo cy'ubushobozi buke ubushobozi buke nazanye iki kiganiro navuze ati byanga byakunda umuntu ufite ubushobozi buke ntabura ahantu akuruga ubufaranga
ubufaranga bwo kuza gukora iki umuziki kabone ko wenda abantu usanga bafite ba manager babameneramo amukora video nziza akamushyira ku cyango akamwicaza ari akamufata nk'ivaze ejo kumva umuntu ngo yatumbagiye so dushaka rero ngiye nshaka gucukumbura nkamenya n'abantu biringa badafite wenda ubwo bushobozi cyangwa badafite amaboko bagenda inyuma bo babayeho bati niyo mpamvu navuze ngo fanya kazi ni ukuzanye nkareba se weho mu buzima bwawe niba rero urabuze n'umuntu ugufasha byibura weho watekereje ku bikorwa byawe uvuga uti nshobora gukora iki kintu kikabishyigikira ejo n'ejo bundi nkaba nagafata nk'abandi bose nkavuga ati wenda naciye muri hasu cyangwa se zamvure z'abanzi birwa bavuga ariko nabashije gukora niyo mpamvu rero nkubajije rero Young-B ni muntu ki kugira ngo babwire ngiye nturuka Rusizi nkora ibi nibi nkora n'umuziki nkora iyi kariyeri ndajya wenda nguha ijambo kugira ngo ubwire abadukurikira kuri Vibe TV bumve Young-B turi kumwe ni muntu ki Young-B muri kumwe rero nyine urabona abantu bakunda kubita ngo nabashi no mushi nyine urumva uri mu bashi bake babyemera urumva Imana igenera Rusizi bro igenera Rusizi kandi nakandagiye nyungwe buriya byadanje ndi muntu bitangaro nawe Rusizi mu comedy muri Smart Guys nawe aravuga ati nge mu mushimire Rusizi yigeze kuri ya scene man batwara man nta muntu ujya uva Rusizi abare guca mu ishyamba bare guhagarara ariko ngo ari igiti muvobera ibyo n'abantu biganirira gusa wenda byo sinzi niba nabihobera gusa wenda icyo nzi cyo kubera urugendo rwa rwakubanye rurerure ugera ukabwa shoferi hagarara shoferi munani hagarika hariya ndebe ko abantu bakagiye guhobera igiti gusa man twaraturutse mu rugendo rurerure urumva then urareba gusubirayo man ukabona ni insazi ukavuga ati ninsubirayo se ko nkubise umwaka byaranze gutya bindi guhiga gutya insubirayo bizagenda bite ibyo nakoraga se man bigatuma nyine udatekereza gusubirayo niyo mpamvu ukora ibintu uvuga ati ndashaka kujya nkora ikintu buri kintu cyose nkora ndebe ko cyafata Young-B rero n'uwo nguwo akora akanya tuvuga nibyo byabera mu nsanzemo nkora mekanike kuva na kera kuko ibi ni ibintu natangiye bro natangiye mfite imyaka 14 ni ibintu maze imyaka myinshi kuko nagiye no mu muziki burandi umukanishi uko nabizi watangiye za 2014 hari niba ntibeshye cyangwa nyuma yaho gato za 2014 cyane rwose nari nkuzi ukora imiziki ariko nyine nyuma tuzakubura ariko nyomeje numva ngo soka muri Amg-The uvuga ati umusaza wa mugani aracyarashya urumva muracyatera imigeri urumva gusa nyine je ntago naguca kime uko mane buryo nta muntu ngukinisha kurya ukabihagiramo nawe rero buryo ukinishamo umuziki ni time Imana niyo ngenge mbwira abantu ikintu kimwe ntuzakora umuziki kubera kuvuga ngo ejo wambe birayi nibyo ni neza ariko for the future ushobora kudagutunga bigatunga n'umwana wawe ko ndahamya weho nk'ubu ngubu umwanya wa none umuziki uvuze uti ndaritiyarinze cyangwa se ndahagaritse ntekereza ko ubyaye umwana ukabona afite utara nawe ushobora kwenda kuyishyigikira nk'umuntu wakoze iki wakoze music nta muntu ugusapotinze sibyo none rero sasa Young-B wenda urugendo rwo kuva Rusizi ugeze i Kigali ugiye mu bukanishi biraguhiriye wenda wabashije kwiteza imbere urumva ukoze umuziki ukora n'ibindi bikorwa ku ruhande uko ndabizi ufite n'ibindi bikorwa ku ruhande ufite si ngombwa ngo tubisubiremo ariko wenda weho umuziki muri rusange ubona iti Kigali man uyu muziki man mu mujyi wa Kigali ni urundi rwego bro ni urundi rwego niyo mpamvu usanga rero nyine izi saha ubasha kumbona rimwe naza ngakubita ikintu nkongera ukongera ukambura kubera iki Imana biragoye tu biragoye gukora umuziki none wifasha urabona nkanjye nkuko urabona ko ukuntu umeze urabona ko musanze ndi mu kazi urumva urabona ko kanabuze pe urumva biragoye kubona uri umuntu uri kwihigamo amafaranga yego ufite talent ariko man kugira ngo bya bikorwa byawe bigere kure man turabizi ko twakoze abafana gatubwira ati man abantu mwandika mukora indirimbo nziza kugira ngo nagwa motivation cyane ariko ikibazo amafaranga ntayo dufite amafaranga ujya boosting umere neza ugemwe mu masho uryohe ntayo dufite ntayo na promotion tubwiye abantu ko promotion atari ubuntu i Kigali tuye tubivuga ntago ari ubuntu promotion twamaje kumenya ko promotion n'amafaranga player yishyurwa sibyo ni ibintu bagomba kugenda ibyo byo kugenda tuvuga gake ngo nazavuga ngo nkiteranya na runaka ariko barabiza ama radio station cyangwa se n'abandi batanga promotion ntago ari ubuntu ushobora kuboostinga nakaba yaguye ikigano cyangwa se kabyagenda gute ariko byanga byakunda ufite amafaranga ibintu birakunda twabonye abantu benshi bafite management ibintu bigakunda so wenda sina ngombwa ariko ibyo bintu ugomba no gukemuka umuntu afite tara bakayifasha nkaho umuntu afite tara apana kuvuga cyane icyo kibazo niyo gikunze kubaho ariko bro ariko nyine turabyihangana nk'abantu turi ku isi kuko turi ku isi sibyo rero Young-B wakoze indirimbo nyinshi ukora ndimbobo ukora n'ibiki urumva ndagira ngo ikintu cy'umuziki tukiviraho rimwe mu ndirimbo zawe niyo ukunda cyane bro je mfite indirimbo nkunda zitarenze ebyiri ariko abafana banje bo bakunda indirimbo zanjye nyinshi gusa ariko hari urabona hari burankunda indirimbo bita Nindubizla ukubitiro gatoya kugira ngo abantu bumve ibyo ari byo
noneho yo ibivuga ku buzima kuko nayikoze 2020 ari 2020 mvuga ngo reba 2020 uburyo irimo ibira ntukibeshye ku isi ahubwo shaka inzira abo wariraga amadeni wumvaga ari flex ku gahigo k'isazo ukagenda mu mabenzi you have to stop jewe niyo chose ko twabaye ibimara tukiyahuza amadozi iyi si iraryoshye mumva umuntu kwitwika usanga abana beza bakiyahuza amadozi ibinindi ubizla ikivuga cy'iminsi amanywa yabaye ijoro ikirombe cyarafashwe we crossing time imihanda ya snitch ntaho twabahungira tugifunze kuri izi street ibinindi ubizla Nindubizi. Yes, aho ngaro mu barabura babwira ukuntu Kigali bintu ari danger, babwira Kibuga ukuntu ari danger. Ukuntu cyanyereye kandi tugerageza gukora. None rero yangi ku muziki wenda uyu mwanya none ujye utekereza kwegera abaroki wenda mbizi ko bagufashaga. Ujye utekereza kubegera nabo bwa rero kide n'ubundi papa cyangwa barafashe. Byawe byase nkaho bihagaze. Ase nta ujye ugira nyine kwegera bari abantu bagerageje kugufasha ukiri wenda bigishoboka ko bagufasha. Ubu babonye amaboko akomeye. Ese ujye ubegera ngo baganirize wumve n'iki bagufasha. Cyangwa ufite gahunda yo gushaka manager mu magambo make? Manager ndamushaka ariko ntawe mfite. Nta manager mfite aho mubonye byaba ari byo byiza kuko bariya ikintu cyo bakundira man bro baradufashije mu gihe ntari mfite ubushobozi urumva barasupportinga imbaraga zabo zageraga ariko aho bigeze bageze ku yindi level kuko ni cyakora yari gihe nsora nka projet gutyo ayikina bishatse ngira kuko avuga ashaka kugati yang byankomye uyu bore yiwe nayitwica cyane mwaje mubibona ku mbuga ko nsora bore bagapostinga ku Instagram bagashyiraho naribi cyane urumva ahubwo kintu mbura mbona ndabura management akanya management nyibonye iyo ishobora kumva talent yanjye cyangwa ikajya ku mbuga zanjye ikajya kuri YouTube ikareba Young B Rwanda wenda hari indirimbo nyinshi zitariho ariko izibashije kuba ziriho akumva ese uyu muntu ibi nakora arabishoboye cyane ko ndi umuntu wiyandikira nta mayidi ndi umuntu wiyandikira ndi umuntu mbega wo gutanga nandi mayidi ku rundi ruhande ubunijyanye n'izindi ndirimbo urumva uko bisa kose ndamutse mbonye umuntu umfasha neza noneho akabipushingamo kime nanjye niko nemera kujya ku murongo se ibintu byagenda neza nukuvuga ngo reka nabanze mbasobanure neza uyu ni Young B wakoranye indirimbo na Amg-The wakoranye na Ivanimano Taxination harimo ba Mirabyo The Warren harimo ba Genius 44 harimo nuriya bamwita sinzi n'indi zina ryiwe Aroni urumva critical sibyo noneho akaba ari Young B wakoranye na Ivanimano akaba ari Young B wakoze umuziki aturutse Rusizi akaza gafata mu Kigali bose bahitinze akaba ari na Young B wakoranye na Gisa cy'inganzo yo bitacana irangi amaswap uko bita down urumva mba ngira ngo wenda introducing umuntu ejo tuzajya bavuga ngo uyu muntu se ngo bazinye ni runaka hari abantu baba bafite ibikorwa ariko biri nyuma y'amarido ibyo bikorwa biri nyuma y'amarido ngira ibyo mbashaka kugira ngo bishyire imbere y'amarido noneho abantu bari imbere y'amarido nabo babibone kuko kiri cy'inyuma y'amarido ntabwo umuntu akibona sibyo niyo mpamvu twazanye no show ariko none tutatire cyane kuko twazanye show ivuga ngo noneho ni fanya kazi ariko fanya kazi umuziki ni akazi ariko bibaye byiza wakora ufite iki n'ikindi kintu nakandi kazi so niyo mpamvu twagusuye tukavuga ati reka turebe mu igaraje turebe ukuntu uri gukora turebe Young B ubuzima bumeze gute tumeze se weho uri guteganyiriza icyo abafana bawe na turaza kubigeraho ariko reka tubanze twereke ku kazi neza akazi weho muri uyu mwanya wa none akazi uri kubona gute bijyanye n'akazi cyase n'umurimo ku rwego rw'igihugu tuve no mu bintu bya roko akazi rona bimeze gute mujyanye n'akazi man bro akazi karabuze akazi karabuze cyane nicyo kintu nakubwira nimba ubona nshobora kuza nireba nambaye imyenda y'akazi ndi guhiga akazi ukabona ukabusanze wenda ndi gukora akamoto kamwe karakatawe kari kubume nangaye man kandi wenda tugeze amasaha ya saa 9 ukaba utarabika n'inoti y'igihumbi ku mufuka bro akazi karabuze nuvuga akazi karabuze mubona biterwa n'iki ntago namenye ikibitera gusa nimba ari abo bagabo batwara amafaranga bakabika mu mabanki gusa nge byarancanze none se ntibabikuza nuvanga abantu bafite amafaranga bashobora kuba babitsa batakibika wenda we watubwira wenda nk'ukuru wumva icyo kibazo cyakemuka wenda ngiye ku ruhande rwanjye ndumva abantu bafite amafaranga bayashora mu yindi mirimo ibyara inyungu noneho abantu bakabona akazi ari benshi wowe urabyumva ute kugira ngo akazi kaboneke ibintu byongere bigende neza ese urabona kubera ari covid yabyishe ko nzi ko imaze igihe irangiye urabona ari iki ni uko turi se mu ntangiriro z'umwaka ni ikihe kibazo gihari none se ko bagiyeyo basubiyeyo amafaranga n'ubundi akomeza arabura none dore bagiye kongera gufungura nabwo yarabuze bagiye gufungura kandi n'ubundi yarabuze none ibaze nibafungura n'ubundi yarabuze none ahumva oya itonde none ababyeyi umbwira bazishyura bajya babasubiza ku ishuri none nabwo azongera yikuba ahubwo abura inshuri zirenga 100 man bro none
twikubite mu kwa kane ejo bundi abengera bure bari reka tubwire abantu dukurikiye kabisa abantu mufite umufungo ni mushora abantu babona amafaranga mushora abantu babona amafaranga yabuze kandi akora akazi barahari mukereye akazi abantu bakora akazi babona amafaranga kuri twe dushaka amafaranga dushaka amafaranga dukoreye shaka amafaranga twakore ntago dushaka kwiba ntago dushaka kwiba reka tugaruke ku muziki wa Young B ubu Young B ufite indirimbo zingahe Young B ntago sindabara hari indirimbo wenda ntago nahita nkubwira ngo akanya ngo mfite indirimbo zingahe ariko mfite indirimbo ziri hejuru y'icumi urumva album already yararenze album kuko ndabizi zirarenga 10 none se urumva uzasho album yawe zabigenza gute Young B ntago uzahereza abanyarwanda album wenda abafana barega byo niba 40 gutegura ahantu abantu bakaza ugashumika cyane rwose wewe uba wumva nyine uri kubateguriza abafana tubabwire ngo iki abafana rero nakubabwira ko n'ubundi Young B bazi n'ubundi ari gukora tu bo ibikorwa barabona ko nejo bundi bushize hari boro nasohoye bazayibonaho kuri Young B Rwanda yitwa ngo iki iyo ndirimbo nshyashya bita ni indirimbo ndi kumwe n'umupeti bita okay sorry gatoya ntago iri hari iwawe ntago iri kuri channel yanjye urumva iri kuri channel yanjye ariko ni indirimbo cyane basi yawe iherutse ni iyihe haherutse iyo ndi kumwe na Amg-The niyo nanjye narinze ubwo nanjye ntago nayimenye kabone ko nawe utayizi ubwo niyo mpamvu nawe ntago wayihaye agaciro ariko kubera ko atabari yanjye kubera ko batari yawe niyo mpamvu nawe utiyeze ubereza agaciro ese Young B wenda reka ibyo tubiveho by'imiziki turebe wenda mu buzima busanzwe Young B uyu mwanya none urateganya kuzagira Rusizi ryare umuturuki Rusizi ariko ndabizi ntago urajya kubataramira album yawe se niwe ubona uzayironcingira ushaka kwegeranya indirimbo zanjye nk'ubu hari izo mfite zine nakora ama video kandi mbirimo n'ubundi nuko ariko akunda umuntu aba ari kwihiringa nyine ashaka amafaranga ari gushaka amafaranga ariko ndi gushaka kuzegeranya nkora urutonde rw'indirimbo zanjye zose nkore album ironcinge kabisa uvuga kuko urabizi ko kera twakoraga indirimbo udukore video akaba ari nayo uploading indirimbo nyinshi zagiye zirabura rero zirabura nk'indirimbo yawe na Gisa sinzani ntabwo naye sinamenya indirimbo yawe na Generous ndabizi izo ntakibona nyinshi cyane bagiye bazisibaye za Kigali si Kigoma ahubwo dusigaye tubona bazishishura gusa ntabwo mana mu muziki nyarwanda ubundi sinzi ukuntu umeze ute nimba urashaka kuba yakora igihangano tugarutse kuri urwo ruhande nimba ugize amahirwe ugasanga bagisibye ku rubuga ugasanga umuntu agisubiyemo wabuze imirongo iririmba ariko buriya reka mubwira Young B uba ugomba kumenya n'amategeko wewe bagakwiye kujya muri RDB ukandikisha igihangano cyawe umuntu yazaza agisubiramo wemerewe kumurega akakwishyura ahubwo wewe uri mu bantu bamenye kugana RDB ngo bandikisha ibihangano byabo cyangwa nawe ntago uramenya ibyo ari byo RDB ndabizi ko ubu turayigana muri iyi minsi ariko Rwanda rwashyizeho ikigega kigomba guharanira ibyo bita ubumenyi mu by'ubwenge ubumenyi mu by'ubwenge rero ni iki ni iyo miziki yanyu ne kuba wenda wakoza agaseke n'urugero no kuba wenda ufite umwuga runaka ufite izina runaka wenda filime ibyo byose ugenda ukabyandikisha none uwo muntu azasubiramo cya gihangano cyawe wemerewe kumurega akakwishyura ese ibyo bintu urabikoze ntago ndabikora niyo mpamvu rero ntago warenganya babisubiramo kuko ubwo nabo wenda ntago twabana none twabashyikirije na kwijana nabajura reka tubanenge ariko none uwandikisha igihangano niwe nde nyiracyo ngira ngo ibyo bisobanuka kuri Vibes oya niko bigomba kugera kuko nayo mu minsi ndi gushaka gutegura ngikora album yanjye maze kogariza indirimbo kuko mfite indirimbo audio ebyiri gushaka gushutira kwandikishiriza rimwe album yose nkaza tanyandikishiriza rimwe kugira ngo mbone uko ntangira guhereza abantu ibintu bishyashya ndabiza abantu bajya kuri Instagram yanjye bakayibura nayo barayihakinze Young B 2020 azayibona barayihakinze ntago nyiriho neza barebe ndiyo official yawe ni yindi nihe ubundi indi ni Young B ihari tu ntago ari 2020 ariko abari ba following kuyotaza kuza kubyibeshya no kuri YouTube kuri Facebook yo ni Young B Rwanda bakomeze barebe ibikorwa bakomeze reka tubabwire ko ari Young y'umwana B y'uruyuki kujya bajya bashaka kubyandika yes no hari akandi kandi kugenda nongeraho mino minsi bita HRM okay ahubwo kana kumvisha mu ndimbo yacyashya ese uri Young B uririmba cyangwa urarapa gusa ubu ndanaririmba cyane ndimo nakubitira kano gatoya dusoza uririmba kugira ngo abantu bumve ko byose bishoboye kuko uri talented uko uri kuririmba kandi ko kuririmba tu gatoya cyangwa se unagahimbira aha ntacyo bitwaye okay ngo ese urihe mukunzi ko hondi nge ngutekereza gukunda buri munsi nubwo wigira nk'utanzi
ese byari bikwiye ugenda utansezeye, oh my baby boo, ntabwo byari binakwiye. Okay. Yes. Ariko se kubera ki wibanda kuri message cyane? Indirimbo yawe ndi imbobo, ngaho Kigali si Kigoma, ngaho urihe mukunzi, ngaho Imana ntibaho, kuki wibanda kuri message? Ati baba bikina. Baba bikina. No ubwo bikina Kongo bikina. Bakubitire kwiba boro tuzobabwire kuri ki wibanda kuri ibyo bintu. No kuvuga baba bikina twagiye. Baba bikina. Bandiraho amapike bikina. Baba bikina. Ngo ntabirenze barikina. Baba bikina. Ngo nabamo ibishyamba bikina. Baba bikina. Okay, nibwo navuga ati ndabizi benshi muri mwe mwararenzwe, niyo mpamvu kuri njyewe mbona nta birenze. Yes. Hari nabo duhurira Nyarugenge, benshi muri bo baseta ibirenge, nimutuze sindabaha agahenge, ubu naje nk'uruhara murarye muri menge, nijye wa muraperi nyiri za slang za Kigali si Kigoma Cangiranje n'izindi. Ubu ndi mu kazi kose ntago uko biri kose, mugani umusaza kirabiranya ndi byose. Man, barabizi abakobo ya ndirimbo yatumye nangana n'abantu benshi, aravuga ati umuginga man burya ngo turi ikinange bigirumva. Ase gucibana kuri message yange be. Impamvu nimana kuri message man, muri buriya y'umuntu cyane cyane nk'aba ngaba ubuzajya wumva bakoze indirimbo, hari abantu baririmba urukundo batanarugira man. Ntago ukoze indirimbo burya kenshi iyo utandikiwe n'umuntu ukora ibyaye n'amarangamutima yawe. Yes. Urumva ukora ibyaye n'amarangamutima yawe. Ndetse n'uvuga wafashe umwanzuro wo guhitamo uvuga ati nzabaheza amaweza mbahereze wenda impanuro ndabavanga n'urukundo. Ikintu cyadanje cyo cyane nuko ari iki nuko wayibandira kuki umuziki wawe kora yanjye nawe ukurikiranye ndi umwe mu bafana bawe. Ariko nyine ngiye nabonye kabisa wibanda ku bintu bya message cyane ko n'amavoice nandika abantu baratubwira ati nta kintu ujya wandika twumve nyine nticyumvikana. Ngaho cyo kibwira abanyarwanda kujya dusoze kabisa ikiganiro ubundi tukureke nawe usubire mu kazi. Bonye cyo nabwira abanyarwanda man, iyi industry ni ndende ni nini ndayizi n'ingari nayigiyemo ndayizi n'ubu nyibamo, ariko urabona impamvu dukomeza kuba turi down man, abapeti b'iminsi bari gukora. Oya hari n'abari guhitinga badafite n'impano, ariko mwebwe abanyarwanda nibadufashe, urumva umuziki waguke. Natwe nk'ubu ngubu kuba nanjye wakakanye utakumva ngo yangi usanga igitaramo bino bintu ni ikibazo yangi usanga igitaramo kiri kujyamo abantu, umuntu yagiye mu gitaramo uyu munsi ejo azongera agiye mu kindi gitaramo, kandi abanyarwanda bakeneye kurya show. Nibafata abahanzi benshi babahereze ubuhangange bwo gukora ibyo bintu, babakubite show ari benshi, bizatuma n'abantu bakora nta wirara, kuko niyo mpamvu ubuse Marona ari hehe, ubuse abandi bari hehe, araza akarya hiti yarangiza nyuma ejo mwashaka mukamuzimya cyangwa se mwashaka nawe ubwiwe cyangwa nawe akaba yakizimya. Rero ibyo reka bikosoke, dufate za young generation, nako ngo ibya young generation nago nkibigenderaho ngo ni za young generation, reka dufate abantu bose ufite impano bayishyigikire, sibyo? Reka bagende bumve indirimbo za Young B, bazumve nibamara kuzumva bafata umwanzuro, ariko bagire ikintu badufasha. Abashoramari yabiki ngenza ahora mbivuga, mufata umuziki nyarwanda mushyire kuri the same level, yaba aba promoter mufata abantu bose muri promoting, kuko tugira abantu benshi tuzacuruza, sibyo? Ntago ari ngombwa gukoresha umuntu muri television, mukoresha no hari umusani wavuze ngo batandukanye kandi ngakomeza nkinjiza. Hari umusani waririmbye ngo aririmba trap, umupetimani nawe barahita bamumenya, yaririmbye ngo impamvu umuziki nyarwanda udatera imbere udatera imbere nk'umunayija ikinyoma inahangaha cyahawe intebe. Ariko mama mugomba bizagenda bino bikosoka. Reka tubwire abantu bakurikiye Vibes TV bavuga ati ibintu bigira gute bikosoke. Yes, mwe muri kumwe na Benovi ukatunyira ubwite hamwe na Young B HLM babwira ngo ikiganiro ni fanya kazi, ariko tukazanamo na showbiz kuko twe turabahitinzi cyangwa se abantu bakunda showbiz bagomba gukora showbiz yaba mu mvura amayindu cyangwa se na hehe. Ibiganiro bizakomeza biza every day everywhere. Reka mbabwire ngo niba ufite impano runaka cyangwa se ufite akazi kaguteza imbere, niba ufite ikintu watera itafari yaba ku muziki nyarwanda cyangwa kuri filimi cyangwa no ku bindi cyangwa kuri comedy cyangwa se n'ahandi muri showbiz, ndetse no mu buryo akangurira urubyiruko gukura amaboko mu mufuka, ntimuvuge ngo ndi umuhanzi gusa ariko mfite ikindi nakora kugira ngo
kiba cyagira gute cyateza imbere umunyarwanda muri rusange. Duhamagare tuza tukoresha interview byereka abanyarwanda kuko ino content nezanye kugira ngo ansobanurire abantu ko kuba uri umuhanzi cyangwa burira ngo banze kumfasha ntabwo uvuze gutega koze kandi ngo utere imbere. Ubu nkeneye kuzasura kwa Amg-The ambwira ngo noneho njyewe suje kuvuga ku muziki nje kureba niki nagezeho kubera gukora cyane rwose. Ntabwo umuziki rero winjiza amafaranga gusa ariko for the second nshaka kwa Amg-The nzakugiraho mbwira ngo ibi nabigezeho iki n'iki tubitegure kugira ngo ibi nabigezeho kubera iki cyane kubera akazi rero ikiganiro nifanya akazi turi kumwe na Zebra Switch kuri kamera reka babwire ngo iyi ngiyi ni Vibes TV komeza ukore subscribe ukomeze ukabisudukurikirana usharinga ibintu byacu abantu bose bakugezaho uko bwije nuko bukeye. Ciao ciao.